Murakoze kunyifuriza ikaze. Igihugu cya Suwede banakiriye neza cyane, ndabyishimira cyane. Hanyuma mu ekipe yawe nshya wasanze ari ekipe imeze ite ku bwambere? Si ubwambere rero ugiye ku mugabane w'i Burayi, ariko noneho n'ubwambere tukavuga ko umaze igihe kinini, wasanze shampiyona hariya byifashe gute? Ekipe hariya shampiyona hariya ukuntu imeze, shampiyona ni nziza bitewe na wenda niyo mu Rwanda, urwego rwa hariya muri Suwede ruri hejuru kurusha mu Rwanda. Shampiyona ni nziza, igomba kumfasha nkatera imbere nyine kurushaho ndungu. Hanyuma ni iki cyakugoye bwa mbere, twavuga kandi ikintu cyagucalenjinze cyane kabisa? Ikintu cyangoye ni ubukonje bwaho. Mbere na mbere ngerayo nyine ni ubukonje bwari bunyishe, bwari bumitanye nyine kwiyakira biranga, ariko nimanza kumenyera. Ubu ngubu nsigaye mbimenyere nta kibazo. Uvuyeyo ejo watsinze ibitego bibiri, ibitego byawe bya mbere muri shampiyona, ni ibintu wakiriye gute? Itego byaranshimishije, kuko n'ubundi nabitsinze n'umwana wanjye arize amezi icumi yujuje aniveriseri y'amezi icumi. Ni byanshimishije kandi nasabye n'Imana ko ngomba gutsinda, nabyumvishaga ko ngomba gutsinda nkatura umwana wanjye intsinzi. Hanyuma Rage yari yagerageje mu Busuwisi biranga aragaruka muri APR. Ubu ngubu turabona ko, twavuga ko Irange none uri gufata gake gake, urabona ko hari icyizere. Rage ni iki yahinduye? Njya muri Suwisi, mu Busuwisi nyine bambwiye ikibazo cyanjye aho kiri, ngarutse mu Rwanda gikosora, mashyira imbaraga nyine kugira ngo ni fizike niyo yanguye. Nagiye ndahindura rero njya hano muri Suwede, nagiye narabikosoye mu Rwanda nyine, ubu niyo mpamvu ubona imeze neza nta kibazo. Usanga yo Yannick ni iki byagufashije? Yannick aramfashije cyane kugenda ahantu ugasanga umuntu w'umwenegihugu none umukina mu ikipe imwe, ni ibintu bishimishije cyane, ni ibintu by'ishema. Kuko akenshi urabona ajya umuntu agenda mu gihugu ari wenyine, agahura n'abazungu n'abandi banyafurika ariko bataziranye, urumva kwiadapta biragorana. Ariko Yannick yamfashije kwiadapta vuba vuba cyane kabisa, amfasha kumenyera umujyi, amfasha kumenyera ibintu byose. Yannick ndamushimira cyane, aramfashije cyane. Hanyuma n'icyo wari ukumbuye mu Rwanda mu mezi make wari udahari? Sati nangumbaye cyane n'umwana. Umwana na madamu waba uzasubira itariki 10 itariki 10 ku gahunda zo mu Rwanda, no kubureba Kigali uko ibintu bimeze? Nje kureba mu Rwanda nyine na famiye yanjye, mugore n'umwana, no gusa na mama wanjye. Nzasura ku itariki 9. Ushaka ku buryo bwo kuba watwara umuryango nawe ukiturira hariya? Ushaka abana bagomba kuza mu kwa mbere, twavuganye n'ikipe bagomba kuza mu kwa mbere.